ibihe byiza kuri wowe ukurikiye -TV, ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri -TV, ndetse nawe ujeho utarakora subscribe, reka mwifurize ibihe byiza no nagusaba kunshyigikira ukora subscribe kuri -TV kugira ngo ibyiza byose mbagezaho bijye bibasha kubageraho uko bikwiye. Uyu munsi nifuje ko tuganira. Hari isomo nifuje kubagezaho uyu munsi. Ni isomo rigira riti uko witwara mu bikubaho nibyo bifite agaciro kurusha ibikubaho. Ibikubaho burya buri gihe ntacyo biba bivuze, ahubwo kubyitwaramo nicyo gifite agaciro. Iyi nkuru ishobora gufasha kumenya uko witwara mu bikubaho. Habayeho umugabo wakoraga akazi ko gutekera abantu, akaba yari afite umwana w'umukobwa. Udufaranga yakoreraga muri ako kazi twari duke cyane ku buryo ntacyo twabashaga gukemura mu bibazo bahoraga nabyo. Bahoraga mu bukene bukabije. Umwana w'umukobwa yahoraga yitotomba, agahora atonganya se, ati kuki turi abakene koko? Reba ibibazo byose duhoramo, kwiga n'ikibazo, kurya n'ikibazo, simbona ibyo nifuza. Kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere ni uko umwana yahoraga abwira se. Buri munsi uwo muryango wahoraga mu bibazo bidashira. Bahoraga barwana n'ubuzima byarabacanze. Ikibazo kimwe cyakemukaga hinjiramo ikindi gikomeye kurushaho. Gusa se w'uwo mukobwa yari umunyembaraga. Ibi byose yarabyihanganiraga, ariko umukobwa we isi yahoraga yamubihiye. Umunsi umwe uwo mugabo yigira inama yo gufasha umukobwa we kwakira ibimubayeho, akaba munini kuruta ibibazo. Yaramufashe amujyana mu kikoni aho yakoreraga. Arangije acana imbabura eshatu icyarimwe. Aterekaho amasafuriya atatu, yose ayasukamo amazi. Aracanira cyane amazi arabira. Arangije abwira umukobwa ati mu isafuriya ya mbere shyiramo ibijumba. Mu isafuriya ya kabiri ushyiremo amagi. Hanyuma mu isafuriya ya gatatu ushyiremo amajyane y'ikawa. Nurangiza kubikora upfundikire utegereze. Nyuma y'iminota 20 se yaramubwiye ati zimya umuriro hose. Noneho upfundura ayo masafuriya. Warure buri kimwe cyose ugishyira ukwacyo. Umwana arabikora afata ibijumba bishyira ukwabyo. Afata amagi ayashyira ukwayo. Afata n'iteremosi ashyiramo ikawa. Saramubaza ati niki uri kubona mwana wanjye? Umwana ati ndabona ibijumba, ndabona amagi, ndabona n'ikawa. Saramubwira ati itegereze neza nurangiza buri kimwe cyose ugikoreho. Akoze ku bijumba yumva byahiye byorohereye cyane. Akoze ku igi yumva rirakomeye cyane. Saramubwira ati iryo giri kubite hasi urimene, ariko ubise hasi ryanga kumeneka. Saramubwira ati pfundura ikawa wihumurize wumve. Apfunduye yumva agahumuro kayo karazamutse gakwira aho bari hose. Umwana bazasi ati bise bisobanuye iki papa? Saramubwira ati ibijumba, amagi n'amajyani y'ikawa iyo bishyizwe mu mazi yabize bitanga ibisubizo bitandukanye. Ibijumba byagiyemo bikomeye, bivamo byahiye byoroshye. Amagi yagiyemo yoroshye, wari kubita hasi rikameneka, avamo akomeye utapfa kuyamena. Amajyani yagiyemo ari ifu, avamo ari ikawa ifite agahumuro keza. Ibi rero biragereranya ubuzima bwacu. Ibibazo tunyuramo bimeze nk'ari amazi yabize. Ibijumba, amagi, amajyani byo bigereranywa natwe. Ese twebwe iyo duhuye n'ibibazo, iyo dushyizwe mu mazi yabize tuvamo tumeze gute? Tuvamo turi amagi dukomeye, tuvamo turi ibijumba tworohereye, cyangwa tuvamo turi kawa duhumura neza? Wowe uri iki muri ibi ngibi? Uri igi, uri ikijumba, cyangwa uri kawa? Ibibazo tunyuramo bigereranywa n'amabuye ari mu ruzi. Iyo utayahagazeho ngo wambuke, uyasitara ukagwa mu mugezi. Ibibazo iyo utabikoresheje ngo ube munini kubiruta, ngo ubihagarareho ubihinduremo ibisubizo, birangira biguhagazeho bikaguhindura, ugahinduka nk'ibijumba. Ubuzima tubamo ni 20% by'ibitubaho na 80% by'uburyo tubyitwaramo. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo ibikubaho byose ntacyo bivuze, ahubwo kubyitwaramo nicyo gifite umumaro. Nakwifuriza buri wese kuba amajyani. Amajyani amenya agaciro kayo iyo ahuye n'amazi ashyushye. Ibibazo bigomba kutwubaka aho kudusenya. Ikijumba kibona ububwa bwacyo iyo gihuye n'amazi ashyushye. Kijyamo gikomeye, wagikubita umuntu akababara, ariko kivamo cyoroshye, wagikanda kigashwanyuka.
igira imenye imbaraga zaryo iyo rihuye n'amazi ashyushye. Burya n'umuntu amenya agaciro ke, umuntu amenya imbaraga ze cyangwa intege nke ze iyo ahuye n'ibibazo. Ubuzima ni 20% by'ibitubaho na 80% by'uburyo tubyitwaramo. Rero ni isomo nifuje gusangiza abakunzi mwese b'inzu y'ibitabo, abakunzi ba Dash Dash TV. Mwese nabifuriza kuba abanyembaraga iteka ryose no hura n'ikibazo uyuzirikana ko ubuzima ni 20% by'ibitubaho. Ibitubaho nacyo twabihinduraho. Ibikubaho bikubaho nyine. Na kintu wabikoraho nabo bashu bifite biri mu ruziga rw'ubuzima n'ahantu wabihungira. Ahubwo ikintu kwiye gukora no buryo byitwaramo kandi uburyo byitwaramo nibyo bigize ya 80% nababwiye. Ubuzima ni 20% by'ibitubaho na 80% by'uburyo tubyitwaramo. Gerageza ibikubaho n'ibikuganze. Gerageza ube munini kuruta ibibazo, ba munini kuruta imbogamizi, ba munini kuruta ibyago. Renga akazitiro ko gucibwa intege n'ibyagiye bikubaho n'ubundi mbona mbabwira ngo namarira baho yahindura ibyahise. Wari ingunguru zingahe z'amarira ngo abantu n'ibintu byari bisobanuye byose mu buzima bwawe wahombye bigaruke. Waganya bingana iki ngo ibyo wahombye bigaruke? Namarira baho yabihindura, namaganya baho yabihindura. Hari ijambo ngunda cyane rivuga ngo niba ikibazo gishobora gukemuka na mpamvu yo guhangayika. Ahubwo mwanya wakamaze uhangayika ashakisha uburyo wagikemura. Niba ikibazo kidashobora gukemuka nabwo na mpamvu yo guhangayika, kubera ko guhangayika nacyo bikemura. Nacyo guhangayika bikemura mu buzima. Ahubwo icyiza no kuba munini kuruta imihangayiko. Iyo uri munini kuruta ibibazo ukaba munini kuruta imihangayiko, ni handi imihangayiko iza, ibibazo bikaza, ukabibonamo amahirwe, ukabihagararaho ukambuka. Imbogamizi duhura nazo zimeze nk'amabuye mu mugezi. Abantu mwabaye hano hari imigezi muhitamo byumva neza. Amabuye ari mu mugezi iyo utayahagazeho ngo wambuke, wambuke umugezi, uyasitaraho ukagwa mu rwo mugezi. Ibibazo byacu rero nabyo niko bimeze mu buzima bwa buri munsi. Ibibazo iyo bitagukomeje ngo ukuremo isomo ukomeze, biguca intege ahubwo bikagushyira hasi. Nigeze kubabwira ko umugabo nyamugabo nabwo arutagwa, umuntu nyamuntu nabwo arutagwa, ahubwo umuntu nyamuntu ni wahundurwa akabasha guhaguruka. Umugabo nyamugabo ni wahundurwa akabasha guhaguruka. Umugabo nyamugabo sudasitara, ahubwo umugabo nyamugabo nusitara ariko ntibimubuze gukomeza urugendo. Kandi uko waba ugenda kose, icya mbere burya nabwo ari ukugenda gahoro cyangwa se wihuta, nabwo ari umuvuduko munini ufite, ahubwo icya mbere ni ukugerayo. Ibibazo rero ntibikaguca intege. Ujye wibuka ko igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje, ahubwo ari uguhozaho. Nabwo ari umuvuduko mwinshi kiba gifite, nta nubwo ari imbaraga, ahubwo ni uguhozaho. Guhozaho rero ni ihame buri muntu wese yagakwiye gukurikiza akarenga ibibazo. Ibibazo icyo biba bigamije ni ukugira ngo biduce intege, bidukure ku ntumbero zacu, bidukure ku nzozi zacu. Ibibazo rero bikoreshe ubihagarareho, ukomeze urugendo, usatire inzozi zawe, ntugacibwe intege n'ibibazo. Ibibazo biri mu ruziga rw'ubuzima kandi buryo ubuzima butagira ibibazo nabwo bubaho. Nabibazo nabwo twamenye imbaraga zacu ahantu ziri, niyo mpamvu ugomba kuba munini kuruta ibibazo. Ubuzima rero ni 20% by'ibikubaho na 80% by'uburyo ubyitwaramo. Burya kuba ugihumeka byose wabigishoboka. Buri wese asubije amaso inyuma yabona ibintu byagombaga kumuhitana ariko yarenze, yarokotse. Buri muntu wese asubije amaso inyuma yabona ibintu byagombaga kumubera imbogamizi ariko yatambutse akabirenga. Kuba rero warabirokotse nabwo ari ku bwawe, ahubwo nuko hari impamvu, uracyari mu mugambi w'Imana. Ibone rero nk'uko Imana ikubona, nuko ibone nk'uko abantu bakubona. Komeza urugendo rwawe kandi uzagera byanze bikunze. Hanyanyaza, ba munini kuruta ibibazo, ba munini kuruta imbogamizi. Mu gusoza iri somo, reka mbibutse ko ugomba kuzirikana kino kintu, nabwo ari ikibazo cy'ibitubaho, ahubwo ni ikibazo cy'uburyo tubyitwaramo. Ubuzima ni 20% by'ibitubaho na 80% by'uburyo tubyitwaramo. Bumunyembaraga, ibikubaho bikomeye bigomba kugukomeza aho kugira ngo biguce intege. Ibyago uhura nabyo bigomba kugukomeza aho kugira ngo biguce intege. Bamunini kuruta ibibazo, bamunini kuruta ibibazo. Rero niryo somo nifuje gusangiza abakunzi ba Dash Dash TV, abakunzi banjye, abakunzi b'inzu y'ibitabo. Iri somo ni somo nubakiraho ubuzima bwanjye. Ndifuza ko buri muntu wese yaryubakiraho ubuzima bwe. Kuba munini kuruta ibibazo, kuba munini kuruta ingorane, kuba munini kuruta imbogamizi.
ndabashimira rero mwese mwakomeje kurikirira isomo nizere ko hari cyo mukuyemo niba hari cyo rigusigiye ushobora kubigaragaza wandika igitekerezo cyawe aho ngaho hepfo muri comment hanyuma ushobora gukora like ushobora no kurisangiza abandi ikintu no kutakwibagirwa gukora subscribe kuri dash dash tv Imana ibandindire.